naguze wafata ikipe ya vutse muri 63 nakangahe ngo yegeranye nimaze imyaka 2 cyangwa 3 ejo bundi gasogi no kujyanga twike abantu bazana amafaranga akuriya nta kintu yakora kuri twebwe. Bonjour, bon après-midi, ça dépend d'où vous êtes. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va, ça marche, ça roule, ça va très bien. Je vais commencer les années. Quand on dit que vous avez des années, vous avez des grippes, vous avez des agendas, vous avez des agendas. Comme si vous avez des agendas, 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 vous avez des agendas. Of course, my name is Christian E.M. Sports. Out to us, and yeah, even if you should be talking to you, ngo ukabakinyi abafana bari kwinjira tubere kukuntu bimeze tunaganira nabo gake gake kugira ngo twumve ukuntu bimeze ku ruhande rumwe bimeze neza sa wambaye jezi ya Rayon Sport. Of course ubwo uri umufana wa Rayon Sport. Eh ndo umufana wa Rayon Sport. Hindukira muri kamera tuganire umuntu atumwe wonyine. Ni umukino witeguye gute uyu munsi? Umukino uko nkubona ndabona umeze neza, abantu ba witeguye neza, mbega sigaye ni resulta dutegereje gusa. Yes, urabona resulta biza kurangira gute? Nta wamenya mbega ari katurebe uko bikomeye. Ikipe yo nta kizere iyo? Oya, ikizere cyo ndagifite duhagaze neza tu. Duhagaze neza. Reka tugushimire cyane. Sawa, murakoze. Ngango ko turakomeza tuganira rero n'abafana muri rusange bamwe bamwe bazi baje kureba umukino w'ikipe ya Rayon Sports ndetse na Gasogi United. Twumve byinshi kuri bo, yaba ku ruhande rwa Gasogi ndetse no ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports, byifashe gute? Twumva byinshi kuri bo kabisa. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Nambaye jezi ya Rayon Sports, go of course muri abakunzi b'ikipe ya Rayon. Yeah, yeah. N'umukino mugiye gukina kuri jono ya kane, n'umukino kuri mwebwe mubona umeze gute? Umukino ni mwiza nubwo tutatangiye neza, ariko ikigaragara nuko tugiye gutangirira kuri Gasogi, cyane cyane ku magambo yatangaje. Turagira ngo tubanze tumwereke yuko byose bishoboka, ahubwo nk'abanyamakuru ndetse n'abanyarwanda muri rusange mu mutwingingire ntiyongere gusezera. Murakoze. Murakoze cyane. Ganguko ni ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports, aho bari kuvuga ati uko byagenda kose umukino uraza kumeze fresh sana, aho Gasogi United tubonye umufana wa ikipe ya Gasogi United, nawe atubwire uko bimeze. Mumeze neza? Tumeze neza cyane. Ikipe ya Gasogi United ntabwo ndinda nkubaza ngo uri umufana w'ikipe yihe, kuko mubibona ko wambaye Gasogi United. Umukino ubona uza kuba umeze gute? Ubu ni ubukwe, kuko ni ibintu tumenyereye. Rayon Sports ni ibintu bisanzwe. Ibi byarabaye, kuko ubu ngubu twiteguye 2-0. Murabona ni umukino uza kurangira kuri 2 ku busa? 2 ku busa. Ikipe ya Gasogi? Gasogi. Niba gari ka Rayon Sports? Ntabwo bibaho iyo yaba ari tombora. Yaba ari tombora pe, yabituguyeho. Ubihagazeho neza ko umukino uza kurangira 2 ku busa? Rwose ni ibintu byabaye. Ikipe yawe uyiha amahirwe angana gute? Rwose njye ikipe yanjye nkurikije ukuntu ihagaze, njye ndimo ndayihereza 86%. Ni bande ubona baza gutsinda ibyo bitego? Ubundi njye niriwe mvuga byinshi, uramuzi Theodore Maripango. Ndagushimire cyane. Urakoze cyane. Gayo ngoko rero ni ku ruhande ku mpande zombi, ikipe ya Gasogi United nayo ivuga ati ndi tayari, ndaza gutsinda, ndetse n'urukwande rw'ikipe ya Rayon Sports bavuga ati nabo turaza kubatsinda. Mbibutse ko imikino iba iheruka ikipe ya Rayon Sports byananiye kwikura imbere ya Gasogi United, wumva rero ko biza kuba ari urucabana hagati y'amakipe yombi. Turagenda tuganiriza bamwe bamwe mu bafana kugira ngo twumve uko bimeze. Meza cyane. Ari hano kuri stade. Eh. Aje gufana iyi kipe? Njeje gufana Gasogi pe. Njeje gufana Gasogi? Cyane. Rayon Sports. Ubese ubwo. Reka. Uje gufana Rayon, uje gufana Gasogi? Njeje gufana Gasogi. Amahirwe urayaha iyi kipe? Shadaha Gasogi. Eh, reha Gasogi. Ku manota angana gute? 70%. Urabona uno mukino uza kurangira ku bitego bingana? Burasi Gasogi rero kubita 2-2. 2-2 gusa? Ndakemwe. Ntabwo bishoboka pa. Mami wiriwe neza. Nitwa Thierry, dufite ibyishimo. Ikintu twategereje cyarabaye muri kino cy'umweru, motivation yarabonetse, shakaro ni intsinzi kuri Gasogi. Ariya magambo yatangaje, mubwire ngo ngaraje abone
ikintu bitibitangaza bita gusa tukubose ikipe yawe yatangiye umuntu nabo avuga ko yatangiye championat neza ko imikino ibiri yakinye yaranganyije uno musi gasogi umuyobozi ikipe ya gasogi United Kenneth avuga ati uyu munsi bari nago ashaka kuntsinda subwa mbere si nubwa kabiri mbega kuri wowe uri hamahirwe ngana gute yo kuza gutsinda mukino ngende amahirwe ya 90% eh bitagubiza bitatu kuri kimwe bya Rayon Sport nduza kubitsi ewana wo bita muyire Kevin bibiri cyakindi cyasefu nyina tumenyeje ku rutonde nyuma cyane ku mahoro urakize na bitatu kuri kimwe ahongo nyine maripango agomba gusubira iwabo namaguru babwije ukuri kandi kintu nakubwiye abasaza baraje ubu ngubu umva du umuyobozi mufite ariko turi muri mudu nta kindi motivation yarabonetse nibitago bitatu kuri kimwe sharamwarishye oya icya mbere ni prime urabibona mu kanya ibi nibyo bizaza nyuma ubumwe bw'abareyo rero munsi uri kubona hano hanze tano si bose bari kose abare bose baje urabizi kandi bariyo baje ibintu byose baru kabisa reka nkubwire ngo amahirwe masa urakoze cyane mushiki wanjye cyane ndagarutse hano ubu urabona umukino wa Rayon Sports akurangira gute nange ndishimye ndabona ari Yesu uri buze kuba nokonganya gusa kipe ariko nta kizere uyu kipe kwa ko nta muyobozi dufite nta kizere mfite ese umuyobozi uri ujya mu kibuga uyu muyobozi rega buri abakinnyi bari nago bize iyo uri wenyine nago akiyobora nago byagenda neza ariko nizeye neza ko amahirwe 90% biri buze gukunda ariko niyo bitakunda twaba twagerageje singushimire cyane nawe cyane rwose yes ngayo nguko n'abafana ku rumpande zombi nkuko twababwiye ko tugomba kugira ngo tubabwire uko ibintu bimeze ku mpande zombi kuri Gasogi United ndetse n'ikipe ya Rayon Sport mukanya isa moya umukino uza kuba utangiye kandi tubibutse ko hari n'umukino w'ikipe ya APR ndetse na Pyramide zo gutangira isa 2 ubwo muraza kuba mubibona neza hagati rero abakinnyi abafana b'ikipe ya Rayon Sport bakomeje kwinjira ndetse n'abagasogi United tugenda tuganira gake gake kugira ngo twumve uko biteguye umukino mwiriwe ntabwo ndi kubaze ngo ufaniye ikipe kuko ndabona kwambaye ikipe ya Rayon Sport gikunde ibitatu by'ikipe Rayon Sport kuri gasogi kimwe ninde uza gutsinda ibyo bitego Muhire Kevin araza gusinda hat-trick bitatu byose kabisa ikipe yawe yatangiye ubona ko sezo itameze neza inganya imikino ibanza ariko bimwe bavuga ati ni amakipe matoya bagiye kunganya Gasogi United nayo yakanivuga ati ngiyewe ngomba gukubita Rayon Sport n'ikindi gihe nizamenyere niba ramuka batsinze murabyifatamo gute yewe turabyishimira cyane kuko oya ntago Gasogi yadutsinda twatangiye nabi ariko kuko biri ikipe yacu yasubiye kwa beneyo Ungura suye kwa beneyo turayishyigikiye tugomba gutsinda byanze bikunze tugomba kwerekana ko twagarutse abafana twagarutse ku kibuga kabisa nkamubwire ngo amahirwe masa rero uze ibyo uvuze byo bitatu bize kuboneka murakoze cyane Inyuma ya kamera tuti kumwe na Yvon photographe ukeneye gukora highlights zimeze neza cyane kuba kinyi ukeneye kugaragaza ibyo shoye cyangwa se nka highlights abenshi barabizi ubwo wamuhamagara ni Yvon photographe kuri Instagram ukamufollowinga numwe mu bantu batuma EM Sports igaragaza amashusho ameze neza cyane of course nange Christian bandi hano ndi gusakoza cyane kugira ngo mwumve byinshi turakomeza kuganira n'abafana rero kumande ya Gasogi United nago ndi kubabona neza ariko baragenda baza gake gake tuganira nabo kugira ngo umukino isa isamoya twumve bimeze gute umukumeze gute ikipe ya Sport amunako yihagaze wabafana bavuga ati turatsinda ndetse no kurande rw'ikipe ya Gasogi United bakubwira ngo nabo bameze neza bahagaze neza kandi koko ugiye kureba statistique cyangwa se imikino iheruka kubahuza ikipe ya Sport nabo bashije kwitwara neza ariko kuri no shuro abafana barakubwira ati bameze neza cyane tugize imana tubona umufana w'ikipe ya Gasogi United reka tumuvugishe umeze neza umeze neza meze neza ntabwo nirwa nkubaza ngo ufaniye ikipe ko ngiye jeze nayibonye wowe yego ni Gasogi nyine uyu mukino ufata gute kuri wowe cyamba ndumva ari umukino ushimishije cyane kabisa urabona uza kurangira gute yani birarangira Gasogi itsinze bibiri biza gutsindwa nande rero aya ntabwo nahita presize umukinnyi bitsinda ariko ni bibiri kuri zero ntabwo wumva ubwoba ko ikipe ya Rayon Sport imeze neza ifite abakinnyi bakomeye ibyo ngibyo ntabwo babiteye kabisa icyonzi cy'ikipe ya Gasogi ni ikomeye kuyirusha ubu ngubu ubu ni ihagaze neza cyane ni ibitego bibiri kubusa yego ushimire cyane urakoze cyane ngayo nguko rero turi kuri stade Mahoro
aho turi kugenda turebaga bamwe bafana b'ikipe ya Rayon Sports akomeje kwinjira tuganira gake ifa twegera imbere gato kugira ngo turebe ko twavugisha nabandi yo kureba umukino w'ikipe ya Rayon Sports ndetse ya Gasogi United aho turi kuganiriza abafana muri sange batubwire ko umukino witeze meze neza ndumva wasara cyane ningera mu biraza n'umukino ugiye kubahuza n'ikipe ya Gasogi United ariko wavugiye amagambo menshi ikipe ya Gasogi ivuga ati ngiyewe ngomba kumugarika Rayon Sports n'ubundi ntanzwe nyitsinda mbega kuri wowe urabona ko biza kurangira Gasogi turamumenyereye abashaka amafaranga naguze wafata ikipe ya vutse mu 60 na kangahe ngo yegeranye nimaze imyaka 2 cyangwa 3 ejo bundi Gasogi no kujyanga twike abantu bazana amafaranga akuriya nakintu yakora kwitwebwe Urabona ari umukino uza kurangira gute ku mpande zombi ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports mbega biraza abantu bari kuvuga ati bashaka kunganya Oya Gasogi tayo kubita bibiri kubusa twabyiteguye Ibitego biza gutsindwa nande Ewe dufite abakinnyi beza bose narobanuye baje babyemeje Yego gushimire cyane Urakoze